Twongeye kubasuhuza abakurikiye ibiganiro bya Connection TV aho muri hose turabaramukije kandi tubifurije amahoro y'Imana. Nkuko musanzwe mubizi muri Connection TV duhora tubafitiye ibintu bishyashya, tubafitiye abatumirwa kandi dukomeze kubashimira gukomeza kudushigira kwanyu mu buryo ubwo ari bwo bwose, haba mu kutugira inama cyangwa se mu kutuganiriza mu byo mushaka ko tuzajya tubaganiriza nawe. Uyu munsi dufite umutumirwa muri studio ngira ngo mukandi buze kubereka abantu bashashe kuri Connection TV. Njyewe ndi Larry Muganwa muri studio. Muvandimwe Jeune, turakwakiriye. Murakoze cyane Larry. Ndishimye cyane, n'iby'agaciro uyu munsi kuba ndi umutumire kuri Connection TV, televiziyo yacu, televiziyo y'abantu bose, televiziyo yacu dukunda. Urakoze cyane. Jeune, abantu batakuzi bumve Jeune nagira ngo bibwire. Njye nitwa Jeune Ntagengerwa. Nkuko mubibona imyaka buriya ntawe yihisha, iyo bahisha niyo mu kigega. Naho imyaka y'amavuko yo n'umuntu ntajya yihisha. Nka mfite imyaka ikaba 62. Nkaba naravukiye mu Rwanda mu Bwanacyambwe. Mu Bwanacyambwe urazi Larry? Ntabwo mazi. Bwanacyambwe ni he? Ni mu maci mu Bugesera? Oya. Bwanacyambwe ni mu mujyi wa Kigali. Uriya kera hitwaga mu Bwanacyambwe, ahantu hitwa wabona Kicukiro mu mujyi wa Kigali, ahantu hitwa Gikondo. Akaba ari nayo nkomoko ya ka kazi ujya wumva ka Gikondo. Abantu bakurikiye Connection TV, Jeune afite akazina aka E kitwa Gikondo. Abantu bamuzi aka kanya murahita mwibuka ko mukunda kumwita akazina ka Gikondo. Jeune, wavuze ko ufite imyaka 62, ariko njye ndabona itagusa, uri umujene rwose cyane. Wabigenjutse kugira ngo ukomeze ukomere gutya umere nk'umuntu mutoya? Ntabwo mbizi, abantu benshi barabimbwira, ariko njye siko mbibona. Njye mbona angana n'imyaka yanjye nyine, kubera ko ntabwo wahisha, ntibayigabanya, ntiwanayongera. Nkeka ko ari ubushake bw'Imana, wenda n'ukuntu umuntu aba yarabayeho mu buzima, gukora siporo rimwe na rimwe. Ariko ni ibintu twagiye tubona yuko ababyeyi bacu cyangwa abantu bakuru, kubera ubuzima lifestyle, nakwita nk'ubuzima babayeho, gukora cyane, kugenda n'amaguru, byagiye bituma bakomera, barinda basaza bagikomeye. Njye nkeka ko atari yo mpamvu yonyine, ariko ibyo nabyo bigira uruhare, n'ibiryo bariye guhera bakiri abana, ukuntu bakuze. Njye nkeka ko n'imirire, ibiryo abantu bariye bibagiraho ingaruka ku mubiri wabo. Jeune, tugarutse ku mirire wari uvuze yatumye ukomera gutyo, ukaba ukimeze nk'umujene. Kera mwafunguraga iki mwarya? Ibi ni ibihe byari ibiryo by'ifatizo? Erega, nuko mu Kinyarwanda bajya bavuga ngo nta ngoma itagira bubu. Ibyo nanjye uri mukumbwira, nanjye najyaga mbaza ba data cyangwa bakuru banjye, nkababaza ngo ni iki mwebwe ba kera? Ariko nkeka ko ni ibisanzwe bimwe byo mu buzima bya Kinyarwanda. Nkeka ariko ko imyitwarire, wenda ukuntu umuntu yitwara mu buzima, ari byo bigira uruhare runini. Nyine tugarutse mu Rwanda, mu gihugu cyacu, ni ibihe byari ifunguro byarangaga umuco nyarwanda cyangwa byarangaga abanyarwanda? Byarangaga abanyarwanda nko mu myaka yacu dukura twebwe, nubwo mvuga ngo ni kera ariko si kera cyane. Nkanjye bakuriye mu mujyi wa Kigali, ariko icyo gihe twari tugifite n'amasambu, ababyeyi barahingaga. Byari bya biryo bisanzwe, imyumbati, ibishyimbo nk'ikiribwa cy'ibanze, ibijumba, ubugari, imboga, imineke, hari intoki, ibitoki, nk'ibyo ngibyo bisanzwe. Ariko nkeka ko icyo gihe amavuta yari ataraba menshi. Mayoneze ntabwo zari zihari? Mayoneze yari itaraza. Amavuta y'amamesa, amavuta bateka mu biryo nayo yari makeya, akenshi abantu babiryaga nta mavuta arimo menshi. Umunyu wari waraje? Umunyu wari uhari. Umunyu, erega na mbere y'uyu nguyu tubona abanyarwanda bari bazi kwikorera umunyu wabo. Bawukuraga heje? Umunyu wa kera abanyarwanda bawukuraga mu byatsi byitwa umuberanya, bimera mu gishanga. Barabitwikaga. N'indi nkuru, wenda turaza kubigarukaho mu kinyarwanda mu kiganiro. Ariko ni mu byatsi by'umuberanya nibyo bakoragamo umunyu, bakawuteka rwose ibiryo bikaryoha. Eje,
Ndagira ngo ushimire. Murakoze. Ngira ngo ushimire, reka twinjire mu kiganiro. Uyu munsi nashaka kutuganira n'ibindi kundira ku muco n'iterambere. Muri urwo rwego kugira ngo abadukurikiye Connection TV uyu munsi nizira ko abantu bose bagiye gutega amatwi cyane cyane urubyiruko cyangwa abantu batoya batazi amateka y'u Rwanda cyangwa uburyo abantu b'u Rwanda bakera babagaho. Uyu munsi musaza Jene na ku mujene nimwita ngo musaza murebye ntago amenya ko akuzi imyaka afite icyo cyambere nicyo cyo umusaza ariko mu byubahiro byiwe reka mwite muzehe no kuba binyemereye umuco nyarwanda ese duhere ku muco umuco wundi wavuze umuco babashatse kuvuga iki rero urakoze nagira ngo nisegure no kuva dukurikiranye ubu ngubu cyangwa bazakurikirana contact connect tv nubwo bantumiye nk'umuntu mukuru mu myaka ntango ndi umuhanga mu bya social ndabivuga nk'ibitekerezo byanjye nk'uko nabibonye nk'umuntu nyine ufitiye imyaka ariko ntabwo ndi umuhanga ubwo aho nza kudahuza nawe uko ubitekereza ngo ndavuga abadukurikiye cyangwa uzadukurikirana ari umuhanga muri ibi bintu ahubwo icyo tuzamusaba nuko yazakora comment agakora comment ku kiganiro noneho iki kiganiro kikaba intangiriro yo kungurana ibitekerezo cyane buri muntu akagenda ashyiraho comment ze noneho abantu bakabiganiriraho umuco rero ubundi ni ikintu kigoye gusobanura ariko nge ku giti cyanjye uko mbyumva nuko nabibonye wenda no bintu biki umuntu yagiye asoma umuco ni urusobe ni uruhurirane rw'abantu runaka itsinda ry'abantu bibaranga mu mikorere yabo mu mibereho mu mitekerereze ibyo rero byose ari ibyo bakora ari uburyo batekereza filozofi yabo imyemerere yabo ibyo byose rero iyo bihuye nibyo bikora umuco w'abantu niyo mpamvu imico y'abantu igenda itandukanye bitewe n'amatsinda abantu bagiye babamo. Ni ukuvuga ngo umuco ngerereje kugendera ku byo usobanuye biri mu bintu biba biranga itsinda kanaka ry'abantu. Itsinda kanaka ry'abantu. Ni ukuvuga ngo dufate nk'abanyarwanda. Umuco nyarwanda warangagwa n'uruvangitiranye rw'ibintu. Harimo yenda uburyo bambaraga ururimi narwo rurimo cyane ururimi bavugaga ibiryo baryaga twinjire noneho impamvu mvuze ururimi kwarirwo rwibanze ururimi rw'abantu kubijyanye n'umuco ndetse n'ubumenyi nge narwita nk'amaraso kwa kunda amaraso atembereza ibintu byose mu mubiri ururimi rero ni nk'amaraso mu mubiri ni rwo rugenga rushingiyeho imitekerereze y'abantu kubera ko ibyo utekereje urabivuga iyo bivuze nabi bishobora guhindura inyito cyangwa bigahindura uko washakaga kubivuga ntibyumvikane ko kubera ko wabivuze nabi ururimi rero narwo ruri mu by'ingenzi biranga umuco w'umuntu cyangwa w'abantu runaka muri iki kiganiro turibanda ku muco nyarwanda kuko nibwo ruri mutuvuga ni n'umuco wacu kugira ngo abantu batari bazi umuco nyarwanda bimwe mu bintu byari bigize umuco nyarwanda babonereho umwanya wo kubimenya reka twinjire mu muco nyawe kera yenda utaranavuka bari bafite ibyo bakoraga bari bafite uburyo bari babayeho ni ibihe bintu wakuze usanga cyangwa wumvise bakora byari bifite akamaro bitagikorwa ubu ngubu wenda twongeye tugasubira inyuma gatoya imico yose yo ku isi yose umuco ni dynamique ntabwo ari statique umuco ni ukuvuga urahinduka ugenda uhinduka bitewe n'igihe tugezemo n'igihe kigezweho icyo gihe kubera nkeka ko agenda haziramo n'imico y'ahandi dufata urugero nk'ubu ngubu wumvishe nk'ibisigo ugasoma nk'ibitabo birimo ibisigo bya kera by'igihe cyaba Rwogera n'abandi babami babayeho mbere ushobora gushaka ikinyarwanda byavugaga kandi cyari ikinyarwanda ariko uyu munsi ntabwo ushobora kucyumva ndakeka ko hageze n'ugira ibyago muri bakazuka ageze nko mu Rwanda yakwibaza niba ari mu Rwanda koko yavuga turi aha hantu nzukiye henda gusa no mu Rwanda
kubera ko muri icyo gihe cyose ururimi rwagiye ruhinduka hagiye hazamo ibiswahili hagiye hazamo ibifaransa ibyongereza izindi ndimi z'abo duturanye ubwo mvuze ku rurimi gusa bivuga rero kubera ko umuco ari dynamique atari statique niyo mpamvu urakomeza ko umuco nyarwanda ariko ukagenda uhinduka bitewe naho ibihe bigeze ni ukuvuga kuri wowe nta bintu byiza byari mu muco bitagikorwa cyangwa dukeneye nibyo dukora uyu munsi byinshi biri mu muco nibyo dukora uyu munsi ibyinshi biri mu muco wacu ntago twagiye kure yawo nubwo hajemo tiki nubwo hajemo abandi bantu iyo mvuga abandi bantu cyane cyane ndashaka kugaruka ndashaka kuvuga ku bijyanye n'ubukoroni ubukoroni n'amadini byagize uruhare runini guhindura umuco nyarwanda muri definition y'umuco nize kukubwira ko harimo n'imyemerere kuba byonyine harajemo idini idini riza kutwigira idini y'Igikristo ndetse n'ahandi akazamo na Islam akazamo amadini mu muco nyarwanda bifite ibyo byahinduye mu muco w'abanyarwanda kubera ko hari bimwe bavanye muri izo nyigisho bigishijwe noneho bimwe batangira kubigendaho kimwe nabazanye ibyo bintu birimo harimo no kwambara harimo no kurya harimo no nibyinshi bazanye bihindura umuco nyarwanda eje ukomeje kandi kuvuga ngo abazanye amadini mbere yuko amadini aza cyangwa abakoroni baza kutwigisha iyo bakamana nkuko turyita abanyarwanda bakera bemeraga iki bari babahe bate ese idini ryabo ryari iri idini ryabo ryari idini rya kinyarwanda nyine bemeraga imana imana ntago arishya mu Rwanda nta ndwara ari abazungu bayizanye kubera ko abazungu bagera mu Rwanda ahubwo bayise mungu kubera ko bibiliya ya mbere y'ikinyarwanda yanditswe ndakeka bagomba kuba baragenda kwisemura ry'igiswahili noneho bayise mungu kubera ko hari basanze mu Rwanda basanzwe hari imana banga kuyita imana kugira ngo batayitiranya na yamana yacu badahuza na yamana y'Rwanda bakumva hariho byari kudukonfuzinga cyangwa twari kumenya icyo ari cyo noneho bayita mungu yongeye kwitwa imana muri bibiliya vuba ahangaha mbere niho muvu uzumva abantu bitwaga bahakiza mungu babizi mungu urumva ni mungu nkuko abaswahili bavuga mwenyezi mungu ni mungu bazanyemo ariko twe basanze imana tuyifite tuzi imana wenda uburyo twayegeraga uburyo abantu bitabazaga imana byo byacaga mu idini rya gakondo mu myemerere ya kinyarwanda harimo kubandwa guterekera abantu bari bazi ko bari abakurambere bapfuye nibo twakwita nibo bashoboraga kukugerera ku mana nibo bashoboraga kukugerera ku mana bakakuvuganira kuno ibintu uvuze bikomeye ngo kumandwa no guterekera ngo nukugera guterera kumandwa none se kubandwa no guterekera none se ibyo kubyumva gutya gusa bintera ubwoba ndashaka gusobanurire iyo baterekeraga babaga bari gusenga ngiye buryo nagiye mbyumva babaga meze nk'abantu ahubwo bahabanye n'ibintu by'Imana nibyo cyangwa nibyo bagiye babeshya ni approach ahubwo rimwe na rimwe nujya kumva ngo basenga ryangombe ryangombe se bamusengaga ryangombe ntago bamusengaga ryangombe yari bamufataga nka intermediaire ni nk'uko uyu munsi abantu banyura kuri Yesu abandi bakanyura ku batagatifu n'abamarayika murinzi abo bose n'uzo ryangombe yakinye rero ko iki gitangaza bitunga abantu mu cyishaga yari intwari y'abanyarwanda urumva rero bo mu myumvire yabo bari bazi ko nk'uko uyu munsi mu madini amwe namwe bazi ko kugira ngo ugire amahoro ibintu byawe bigenda niyo mpamvu banyiseje hari umutagatifu ahantu witwa Eugene ubwo njye mufata nk'umurinzi wanjye ni nk'icyitegererezo ni nk'umuntu nawe nshobora kunyuraho kubera ko yabaye umutagatifu nawe ashobora kugira uruhare mu kuntakambira nkurikije gategisimu ya kera nibuka aseje uretse kuca mu ijambo ibyo bintu urabyemera iki ko uwo mutagatifu yagira ikintu aguhinduriraho njye numva njyewe directe ku Mana ntaciba umoso ntaciba uburyo naba ndyamye cyangwa ndi maso naba ndi iwanjye cyangwa mu rusengero njye numva Imana umuntu ashobora kuyivugisha kubera ko twese turi abana b'Imana nta mpamvu yo guca ku wundi muntu kugira ngo nyigereho icyo kintu gihita kigarura ku kintu nshaka kumenya
kubera iki bazanye amazina yawe y'abatagatifu babo tutazi akariyo bashaka ngo abana bacu bayitwe kuki abana batitwaga Ryangombe Muganwa Ryangombe Kanaka kuko ariyo twacagaho umeze nk'abo batagatifu urashaka kunyibutsa bya Mobutu Sese Seko muri cyagiye yakoraga ibyo bise zairenisation ibintu byose bivano abazungu babambura ibyo ubucuruzi bwabo n'abanyamahanga bandi babiha abanyekongo igihugu kiva kuri Kongo cyitwa Zaire icyo gihe n'amazina y'amakristo yabayavanyeho umuntu akajya kubatizwa kandi ntibabyaze icyo gihe umuntu akajya kubatizwa ukitwa Muganwa papa we harya yitwaga Rugundana ukitwa Muganwa Rugundana akaba ari amazina yawe kandi ntibikubuze kuba umukristo ariko ku ifishi yanditseho Rugundana kuki tujye kwitwa amazina y'abantu tutazi ibyo bakoze rimwe na rimwe tutazi n'igisobanuro cyayo ugasanga umuntu aho kwitwa Muganwa Rugundana yitwa Muganwa Sylvestre warora Sylvestre wajya muri dictionnaire ugasanga Sylvestre bivuga kanyeshyamba ugatekereza ukuntu witabaza umutagatifu twa kanyeshyamba ni ikibazo izo zose rero ni ingaruka ibyo byose nkeka ko byanageze n'uruhare no mu mitekerereze yacu byagize uruhare mu mitekerereze yacu kubera ko badutesheje umuco wacu babaye nk'aho twabaye devier kudevier ni nk'uko ikintu cyaza kikagusunika ruri mu nzira gutyo kikagusunika kikayikuvanamo ukajya kujya mu yindi nzira ndamya ko byatuje ni nayo mpamvu nkeka ko ari nayo mpamvu no mu bukristo bwacu tutakomeye abakristo batakomeye nge ndabizi mu myaka wenda nkiri muto urumva no za 70 kandi n'ubushobora gusanga hari ababikora akava mu misa yarageza akajya no guterekera ariko kugira ngo guterekera nge ndashaka gusobanurira baterekeraga bate urashaka kumenesha ayo guterekera byo nabikubwira ariko kubandwa sinabikubwira kubera iki kubera ko kuvandwa iyo umuntu yabanzwe hari ibanga ry'imandwa ibanga ry'imandwa rero ntago ribwira abatarabazwe eseje ubu nkubwiye ngo babyitaga kumena ibanga ubu ngumvuze ngo mvuze ngo ngiye ntangaza hano hanze ngo jene aratekera aba ntibaguhunga mbikora ntacyo byaba bimbwiye kubera ko mbikora naba mbyemera kandi ngiye icyo nemera urumva ari right ya kandi birakubeshaho kwemera birarema ngiye wemera ikintu kirakurema reka ibyo guterekera no kubandwa tuye tubiretse tuzayifatira umwanya wabyo kuko ni ikintu gikomeye ni topic zikomeye abantu benshi bakurikiye Connection TV bakwifuza kumva no kumenya reka tugarike ku muco eje ngiye ndashaka umbwiza kuri turimo turaganira nakuze numva abantu bavuga ibintu ariko simbyemere sinemere ko byabayeho ibintu gukazanura bisobanuye iki ese byabayeho cyangwa namakabya nkuru eh gukazanura byabagaho ariko byabagaho ntabivuga byabaga ari ibintu byemewe noya ntabwo byabaga byemewe ariko byakorwaga n'abantu ntibigire icyo hari ikintu hari umuntu avuga ngo kitemewe ariko kitanabujijwe abantu bamwe bakaba bagikora ariko ntibanabishimirwe ndakeka ko nabantu babikoraga batabishimirwaga muri societe ariko byabagaho nange narabisanze urumva muri generation yacu urebye n'igihe nakuriye urumva imyaka navukiyeho urugero nkange nabatijwe mfite amezi abiri ubwo no kuvuga nakuriye mu muryango w'abakristo ushobora kuba utarabisaze mu muryango wayo cyangwa andi ariko warabyumvaga ko bibaho wenda bakakubwira bati nkuru ya muntu kanaka yajya kazanura cyangwa ngo baramukazane oya bavuga ko kazanura kuko icyo gihe babaga bamugaya bakazanura kanaka yakazanuye ajya kaza yakazanuye umukazana we cyari nk'igitugu yari imico mibi ntabwo wari umuco wemewe wari yari imyitwarire mibi ariko babishyira mu bintu byari wari umuco nyarwanda wari hari n'ubu ngubu hari imico ubona ukayigaya ntabwo bashimaga ngo icyari kiriho wenda numvise nuko nk'umugore umwe yashoboraga gupfakara bakamushyingira murumuna we cyangwa mukuru we yaba anafite n'umugore akabatunga ari babiri ibyo birumvikanije ariko reka nkubaze iyo umuntu yavuga ngo agiye gukazanura yabaga ari nka nkandera ise w'umuhungu
none se iyo mukazanuraga uwo mukazana wiwe yaramugumanaga nk'umugore we byagendaga gute ntago yamugumanaga nk'umugore we yaramusambanyaga tubivuze muri terme nyabyo ntago yamutwaraga ngo amutunge yaramusambanyaga kugahato ni nko kugahato kubera ko undi yamwemeraga kubera ko ari sebukwe akamutinya akagira ubwoba akamutinya ariko icyo gihe yaranamugabiraga urabona mu kinyarwanda cyakera kera ukuntu byari biteye ni naho nabantu bamwe babyuririyeho bakabyinterpreta ukundi icyo bitaga ubuhake ubuhake umuntu yabwita nk'aka kazi dukora ni ukuvuga uragenda ugakora ukwezi kwashira bakaguhemba kiriya gihe muri kiriya gihe umutungo ikintu cyari gikomeye cyane mu Rwanda no mu karere kacu zari inka kubera niyo wabaga ufite inka nyinshi yabaga ari ufite niwe mutunzi yabaga ufite amafaranga ni nkuko twavuga ufite ama etage cyangwa ufite ubwato mu nyanja abantu rero buri wese yifuzaga gutunga inka iyo wifuzaga gutunga inka rero wajyaga kuzihakirwa umwana nawe mu rugo iyo yavukaga agakura akageza igihe cyo gushyingirwa ise yafataga inka akamuha ize nk'umunana amuhaye ariko akenshi niyo yazimuhaga kubera ko abana wari umuryango abana yari amaboko ni nayo mpamvu nko mu kinyarwanda ujye urebye ukuntu baturaga aragenda umuntu akajya ku gasozi agafata ubutaka yarangiza iruhande rw'urugo rwe abana be cyane b'abahungu bakagenda bamutura iruhande bakamukikiza ku buryo niyo babaga bafite inka akenshi nka zabaga ziragiranye n'izase nubwo hari mwize se yamuhaye wenda yageza nk'igihe akavuga ati ndashaka kwimukira irunaka ize akazishorera nawe akajya gushinga urugo ahandi no kuvuga rero abo bakazana akenshi abasore base abahungu babagabo babo babaga bagiye nko mu mirimo itandukanye cyane cyane y'inka cyara bavuga ko bakazanaguraga n'umugore ugishaka yeye cyane akigera mu rugo numugabo we ataramubona oya ibyo ntago nabihamye niko bavuga ngo ari ibyo ngibyo nakeka ko atari byo noneho umusaza icyo gihe abana rero urumva icyo gihe abana akazi kari inka nkuko uyu munsi twese tubyuka tujya kuri shift noneho wa musaza urirwa mu rugo urumva we yabaga ari nka boss yibereye mu rugo arindiriye raporo ya nimugoroba inka zitashye akamenya ko zarishije zimwe na rimwe akaba yazisanga ku iriba akazireba agifite imbaraga ariko akenshi byakorwaga n'abana be n'abagaragu ngo turibwe n'umuntu akomoza no kuri ubwo buhake abana be n'abagaragu nibo yari amaboko nibo bakoraga iyo mirimo igihe noneho yashoboraga umusaza ariko ntibadashobotse akaba yajya ku mukazana agashaka kugira ibyo amubaza ariko iyo amubazaga akabimwemerera hari ababyangaga se iyo byangaga yakoraga ku buryo musendesha ariko bitewe n'imico ye iyo ari umuco mubi pe ni ukuvuga ngo ni uguhohotera abadamu bahohoteraga yabaga ahohoteye uwo mukazana wiwe kandi abenshi babyemeraga tuvuga ati ni data bukwe aransenda baranyiruka noneho yarangiza ariko akamugabira inka cyangwa se rimwe rimwe ari nabo batunze uzi inanga ya rujindiri bajya baririmba akamubwira ngo nzaguha gitare nuzamushyira mu kiganiro nako muzagashake mukanyuzemo rujindiri ngo kora mu gishakosha aho ngaho ukuremo amafaranga ari mu kumwinginga nibyo yabaga avuga akambwiza ukoreje mvukiye muri epoke nari kuzashaka nkimuka mbese nari kuzashaka mbere yuko nshaka nari kwimuka nkajya ku wundi musozi ahantu hatari hafi impamvu uvuga gutyo ni uko utavukiye muri iyo periode kubera nyine ibihe abantu babaho ni nk'ukuvuga ngo iyo mvuka se ngasanga iwacu nta mashuri ngo iyo mvuka amashuri atarajya ngo nari kugenda nkajya gushaka aho amashuri ari kugira ngo umenye ikintu ni uko n'ububi bw'ikintu no kuba ukigereranya n'ikindi kiriya gihe rero nta kindi bari bafite bagereranya nacyo ariko ni uguhohotera umuntu binarenze noneho binarenze imana ishimwe ko bitegereje ariko ntabwo byavugwaga ko abantu bose babikoraga n'uwabikoraga baramugayaga yarakwiye gufungwa ahubwo kuko iyo ni viyore afungwa nande se ko ayo mategeko yari atarazaho bararonguraga n'abana barashakaga n'abana bafite imyaka 12 10 barabashyingiraga niho igihe cyari kigeze ibyo ni ihohoterwa rwose rikabije niyo mpamvu rero navuze ko umuco ari dinamike nk'ibyo bintu bigera aho ngaho bigasanga bigayitse nubwo nta tegeko ryajyaho ribikuraho ariko bikagera bikava mu muco
abantu bakabona ko ibyo bintu bitakijyanye n'igihe. Umuco wacu ku munara urukomeje. No kuvuga ngo harimo byinshi byiza, harimo n'ibindi bibi bitagomba kuba byari mu muco nyarwanda. Ariko ndakeka ko batabikoraga bagambiriye ikibi nyine. Kandi niba byarabaga none se tugiye no muri Bibiliya. Aho ibyo bintu ntibya muri Bibiliya ntibyanditsemo nta mwami warongoye umukobwa w'umugore w'umuhunguwe. Ntabohereje se ingabo ku rugamba. Akohereza ingabo ku rugamba chef d'état major we kugira ngo asigara amusambanyiriza umugore. Ibyo rero ni ibintu byabaga muri nta wavuga ngo ni ibintu byo kugawa byo kugaya rwose nta wavuga ngo byari byo gushinyarwanda ariko byarabaga ku bantu runaka ariko si kuvuga ngo cyari igice cy'umuco nyarwanda ryari hame buri wese yarabikoraga. Reka tugaruke ku muco wacu imyambarire yari iteye. Kera twumva ko batambaraga imyenda yaje nyuma niko nibwiranye nyuma abakoloni sibo bayizanye mbere bambaraga iki kera ndere imyenda bambaraga ntayo bambaraga impu impuzi kandi nayo ngo banza barakingaga hano hasi gusa icyo gihe bafataga akantu jiste ko gupfuka ku gitsina kandi ibyo ngiye kandi cyane cyane imbere inyuma hakagenda reka da inyuma akagenda haranga hejuru reka da none se je reka ngaruke kuri bigeze aho bava kumu batangira gukora icyo bita impuzu ubwo nidushaje no muri cyaje ni kuvuga umuco n'iterambere barangije bavaho ngaho bagera ku mpuzu impuzu zo ni imivumu rayo yize igiti ndahuza umuvumu ibiti by'umuvumu burya iyo ugishishuye kigira ibintu by'imigozi hari imigozi ivamo none iyo migozi niyo bafataga sinzi technique ukuntu babigenzaga bakayikubita barangiza bakabyamara bakabikoramo ikintu cyenda kumera nk'umwenda cyo cya ariko nibyo by'impu nazo zari zifite abantu babikoraga ntago bafataga uruhu ruvuye ku ihene cyangwa ku kingo bayihara harabo bitaga bakanyi ngaba abakanyi abakanyi bakanaga impu ubwo ni ukuvuga ni nk'uko abantu bakora inkweto ntago bafata uruhu ruvuye ku nka ngo kubayite barwambara nawo wari umwuga impu ariko none turacyazambara hari amasaha hari imyenda ibintu byinshi inkweto turacyazambara nuko tekinoloji yaje babikora neza icyo gihe nabwo rero hari abantu bitwaga bakanyi bafataga uruhu bakarutunganya rukaba suple ho gatoya rukoroha ntirukomeze kugagara kuriya ko babigenzaga sinkuza ariko bagomba kuba bararuharuraga hanyuma rukageza igihe ruba rworoha mbega rukenda kumera nk'umwenda arageze bakarwambara none seje ko umuco nyarwanda bambara gutuntu badoze mu mpu bakarenzaho imbere gusa inyuma bakareka no hejuru byari mu bintu bigize umuco nyarwanda kandi nta muntu watungaga urundi rutoki ngo wambaye ubusanzwe bimeze gutya none ubu umwana w'umukobwa ariyambarira agakanzu kiwe kageze hejuru y'amavi abantu bose bakamureba bakavuza induru ngo yambaye ubusa ibyo bintu ko byari mu muco wacu ni gute ubu ngubu aribwo noneho bibaye ikibazo twe ntago byari umuco wacu ndakeka ko ntago byari umuco wacu wo kwambara nuko ari byo twari dufite nibyo nakubwiye umuntu k'umuco ari dinamike niba icyo gihe twararyaga n'urugero ibijumba n'ibishyimbo insina zitaraza kubera ko hari n'ibihingwa byagiye biza mu Rwanda nyuma byagiye bizamo n'abakoloni imyumbati itaraza ibirayi bitaraza umuceri utaraza nubwo ari ibiryo byacu bya gakondo nuko ari byo twari dufite n'uburyo babitekaga niho imitekere y'icyo gihe yari igeze niyo mpamvu navuze ko umuco ari dinamike naziriya myenda n'izo nshabure n'amabere ari hejuru nuko nta yandi mahitamo yari ahari nonese uburyo bakoraga hano akuntu bakoraga bagapfuka hasi ntibadukara baganapfuka no hejuru kuki batayipfukaga n'ubushobozi ndakeka ari ubushobozi cyangwa wenda n'ubwenge bwari butaragera kuri iyo step kuri icyo cyiciro erega uko umuntu agenda atera imbere ni nako agenda abona ibintu runaka ukubwirego akavuga ati noneho wakora iki kintu ubwo bigeze gutya na gutya uhahindura akagera gutya ubwo bimeze gutya na gutya uhahindura akagenza gutya na gutya nkeka ko ariko uburyo byari bimeze wenda nabwo niho nashakaga kugaruka nuko tubaye nk'abasubira inyuma gatoya urumva bavuye ku mpu bagera ku mpuzu iyo wenda hatazamo influence y'abazungu ngo batangire kuza kuducuruzaho imyenda kandi n'abazungu basanze dusigaye twambara imyenda byarazanwaga n'abarabu burya abarabu baza gukora
uziko aribo bakoraga ibi bya traite negriere bajya gucuruza abantu baza gufata abantu bakajya kubacuruza bagendaga bazana n'imyenda abazungu bo basanze twaratangiye kwambara bamurebye nko muri mize cyangwa handi ku mafoto cyambaraga ariko abayobozi abami n'abandi bantu bakomeye yambarwaga n'abakomeye birumvikana bafite bari bafite icyo kuza kwigura kwigura kwari ugufata inka ukazitanga hanyuma ukabona ibiceri wenda wasanga inka yaraguraga nk'ifaranga cyangwa urumiya none urwo rumiya ukarugura umwenda urumva rero ntabwo ari buri wese washoboraga kwambara umwenda ibyo by'imyambarire rero nkeka ko abake noneho aho abazungu bazi aho dutaye abantu batangiriye kwambara no kureba ngo batangiriye ku myenda imeze gute ubwo urumva abagabo batangiriye ku makabutura amapantaro yari y'abantu bakomeye abagore bo barakenyeraga urumva rero ko amajyambere agenda ahindagurika niko agenda haza ibindi bintu bishya kandi no kubera ko umuco ari dinamike ubwo n'imyambarire irimo noneho n'ukuntu isi igenda ifunguka ubwo dufashe urugero nk'urwanda rwabanje abapadiri ababikira hatangiye hazatangira kuza n'abandi bantu n'abakozi b'abazungu batangira kuzana n'abagore babo abantu batangira kugenda uko bagenda niko babona iby'ahandi kandi kwigana iyo atari bibi ntacyo biba bitwaye iyo bigana ibyiza ni byiza ikinsetsa rero nuko nk'ubu ngubu nuko mu kiganiro wenda nimugera muzashakemo ntimwabura n'umuntu batiza nk'amafoto ndibuka nkiri umwana muri za 68-70 abakobwa b'icyo gihe bambaraga mini ziri mini kurusha iz'ubu ngubu mini ziri kurusha iz'ubu ngubu kandi nta kibazo byari bitwaye kandi mu Rwanda nta kibazo byari bitwaye bigeze aho mini zivaho none se reka tugende buhoro noneho abakobwa batangira kwambara amapantaro reka tugende buhoro nabo batangiye kwambara amapantaro kibi kibazo abakobwa noneho biganya abagabo bambaye amapantaro icyo gihe nyuma yaho haza kwaduka ibindi bitaga maxi bigera ku maguru ni kwa kundi za model uburyo bwo kwambara ugenda ugaruka no mu gihe cyashize ubeje ubundi uzabona bongeye kwambara za pantaro zifite mu kirege hangana gutya izo bitaga pate de refa n'amatugu jeune rwose mba ya myaka ndayeme izo zo ntangiye tugura narayambaye ni myaka ndayeme je ndeka ngaruke kuri ako kantu mbere yuko nkubaza icyo bashaka kubaza kera ku muco nyarwanda abagabo n'abagore barareshyaga umuco nyarwanda abagabo n'abagore ntibareshyaga ariko umugore yageraga agaciro kuki batareshyaga n'ubu ngubu ntibareshya kubera ko uyu munsi simpamya ko na hano turi iki gihugu turimo nubwo babimazemo igihe kureshya ni imbere y'amategeko ariko sinzi terme yo kureshya niba ari ijambo ryiza ryo gukoresha njye nkeka ko ijambo ryiza ryo gukoresha ni ubwubahane n'ubwuzuzanye kubera ko kureshya ku ruhe rwego impamvu nabivuze nkoresheje kureshya reka ngerageze kubisobanura abagabo sindabona umugabo bavugije induru ngo yambaye imini cyangwa yambaye ikintu kuko imyambaro yabo niyo yahindutse baguma gutyo ariko abadamu kera bambaraga mini cyangwa ntibanambare none ubu nabivuze ngo umwana mukobwa yambara imyenda imukwiye yishimiye abantu bakamuvugira induru bagatera amabuye bakavuga ngo yambaye ubusa yambaye imini kandi kera ngo bambaraga izirenzo kuki buri gihe bareba igitsina gore akaba ari cyo batunga intoki kuki abagabo batabatunga intoki wenda ariko reka mbanze ngaruke ku kibazo cya mbere wabajije niba kera abagabo n'abagore barareshyaga ntago bareshyaga yego kubera ko niko sosiyete yari imeze icyo gihe ariko abanyarwanda nubwo abahandi ntabizi nibo bantu navuga ko mu mico ya kera bubahaga abagore nigeze kukubwira ko uburyo bw'imitekerereze muri iyo mitekerereze habamo n'imigani nk'iyo bitara filozofi y'abantu habamo n'imigani ari imigufi ari n'imiremire ya yindi baciraga abantu ariko ni imigani baca nko mu kinyarwanda baca umugani ngo ukurusha umugore akurusha urugo uwo mugani ntago ari mushya igihe rero umunyarwanda yavugaga gutyo ni ukuvuga ngo ni agaciro yahaga umugore kuba bangana si ukuvuga ngo ntago bajyanaga ku rugamba
ntabwo ari nk'uyu munsi dufite abasirikare b'abagore n'abagabo abagore bari bafite inshingano zabo zo kuguma mu rugo zo gucunda zo kugira gute n'abakobwa abagabo bakagira inshingano zabo zo guhiga no guhinga no kuragira no kuhira inka n'ibindi ariko ibyo si byo byakoraho ko batareshyaga ibyo rero ntabwo bivuga ko batabubahaga batabagiraga wenda hari n'utundi tuntu duto twabagamo kandi nabwo hari igihe batari n'ubusambo n'urugero bakavuga ngo nta mugore urugihene nk'ibyo bintu narabyumvaga rwose nkumirwa ni gute bavuga ngo nta mugore urugihene wasanga nyine bari kubera ko baravuga ngo narugihene ngo amere ubwanwa byari byose nka kwa kundi ruhaye igira ubwanwa yari amaco y'inda y'abagabo urumva bishobora kuba atari n'amaco y'ubusambo kubera ko simpamya ko abanyarwanda ba kera bari ibisambo ku buryo yakwicurira umugore none se kuki avuga ngo nta mugore ry'inyama akazijya wenyine zihene urumva ibyo bintu hatarimo ariko inka yarayiryaga nuko yakiye n'inda zitari nyinshi none se ko bataryaga intama abadamu cyangwa n'abanyarwanda bose kuki bataryaga intama bari barazi hariya abantu bamwe Gaho tubwire bari barazihariye bande bari barazihariye abo bitaga abatwa nta munyarwanda usanzwe abo twakwita abahutu cyangwa abatutsi bashobora kurya intama n'uwayiryaga baramunenaga intama wabaga uyitunze yapfa bagashaka umutwe uri hafi aho ngaho bakayimuha kandi ubunyamwe cyangwa bakayimuha akajya kuzana akajya akazababumbura ikibindi akakizana cya ya ntama bari bazi ubwenge inyama y'intama niyo nziza kuruta nizo zose icyo rero nicyo kikwereka none se ubwo ni ubusambo se abatwa bari baragiriye abandi kubacura intama ni imyumvire imyumvire ariko urumva nabo babaga ibyo basigaje ibyo badashaka kurya bashoboraga no kuyimuha ari nzima bakayimuha akajya kuba akazabazanira ikibindi ibyo bintu byo kuvuga ngo nta mudamu ry'ihene rwose ngiye mu myumvire yanjye mbona ari ubusambo ntabwo ni gute uvuga ngo ese ubu ntabyara umwana w'umukobwa wanjye tukabaga ihene ntareka kuyimuhaho nkayiha umuhungu nakubwiye ko umuco ari dinamike kandi imico nawe uyu munsi imitekerereze yawe ntabwo ari umwana wawe azagira kubera ko umwana wawe imitekerereze izaba ari informatize kurusha uwo bitewe n'igihe yavukiyemo naho ibyo byo nibyo yego none naho ushobora no kumutekereza nk'imibereho yawe nkaburiya abana babonye bamara kugira imyaka 15 ukamubwira nk'ukuntu wabagaho mu Rwanda cyangwa utaratahuka mu Rwanda sahita avuga ati data ati mwari mwaragatowe ati mbwira ukuntu wajyaga kwiga n'amaguru nta n'inkweto ati nta n'inkweto wambaye ntaga byumva akavuga ati ubungubwo ati baso bari barabuze amafaranga yo kubagurira inkweto ni ikintu gikomeye eje reka twigarukire ururimi rwacu rurimo ruracika mu bana batoya cyane cyane twebwe cyangwa abantu baba mu mahanga nicyo twakora kugira ngo dusigasire ururimi rwacu n'umuco wacu njye nkeka ko ikintu cya mbere abanyarwanda bagomba gukora kugira ngo basigasire umuco wabo harimo n'ururimi rwabo no gushimishwa n'icyo bari cyo bakavuga ati njyewe ndi umunyarwanda haba ku manywa haba nijoro haba i Burayi haba muri Amerika kandi kuba umunyarwanda ntibikubuza kubicyura icyo none icyo gihe ubyigisha n'umwana nubwo ntari umuhanga muri education nubwo ntabizi ariko numvise babivuga ko n'umwana kugira ngo amenye izindi ndimi neza iyo azi ururimi rwe kavukire bimufasha kumenya n'izindi ndimi neza iyo arumetiriza nkeka rero ko ikintu cya mbere ni uruhare rw'ababyeyi kugira uruhare ari mu Rwanda ari abari mu mahanga atandukanye yuko bagomba kugira uruhare kwigisha abana babo ururimi rwabo kubera ko nutari umwigisha uri muri Amerika nawe ntateze kurumenya kandi ntibizatangira kurwiga karumenya haba mu baturanyi b'abanyarwanda haba mu rugo iwanyu mu rugo ntibizamubuza kumenya cya cyongereza cyangwa igifaransa cyangwa igispanish aho ari mu bindi bihugu numva rero uru rurimi ni uruhare rw'ababyeyi bagomba kugira mu kwigisha abana ururimi rwabo n'umuco wabo muri rusange ariko by'umwihariko ururimi kubera ko nakubwiye ko ntekereza ko ururimi ni nk'uko amaraso atembereza ibiribwa turya n'ibindi binyura mu maraso bigakwira mu mubiri n'ururimi narwo niyo modoka itwara umuco w'abantu
ababyeyi bari kuri kino kiganiro bakunda kugira bamwe na bamwe imyumvire yuko ndi muri Amerika ndi mu Faransa ndi muri Canada umwana wanjye nta kibazo namenye indimi za hano ku ishuri nizo bakoresha kwa muganga ahantu hose baka shimbaraga yuko abana babo bamenye ururimi rw'ahantu batuye usanga ari byo bikenewe kuruta yuko bamenye ururimi rwabo nizo zindi bakazazimenya kuko ikigoye namara kumenyerwa amahanga ikinyarwanda ntazakimenya si cyo nicyo gisubizo no kubatangirira abana hakiri kare no muri community babamo ndagurugero rworoshye kandi bijya bintangaza nk'abasomali hano n'umwana w'umusomali w'imyaka itatu abazi igisomali kuki tutabifatiraho urugero aba barabu baba bazi icyarabu ariko ntibibabuza kumenya n'ikindi cyongereza n'izindi ndimi zindi ndakeka ko rwenda nta statistique umuntu yakora azi ariko nubajya mu mashuri ntiyasanga babarusha icyongereza cyangwa ubundi bumenyi kubera ko bongereyeho rwa rurimi rwabo rwakavukire numva ahubwo rimwe na rimwe n'umwana ashobora kuzagera akabikubaza ati kuki ntame dufata urugero rworoshye uyu munsi twese tuzi imbaraga bariya birabura bazanye hano igihe cy'ubucakara abenshi bakoze efforu yo kugira ngo basubire inyuma bajye gushaka iwabo barebe ko bahamenya bagasubira inyuma gushaka imizi yabo mu byo bagiye gushaka rero nibyo birimo kuvuga ngo inkomoko yanjye ni hehe noneho twebwe kuki abana bacu nubwo bazasubira iwabo ubwo bo bafite abazabereka inzira bo batazajya gushakisha kuki bagomba gusubirayo bajya kwiga ibintu bundi bushya kandi baravukiye mu miryango igitangajeje nuko niwacu mu Rwanda icyo kibazo kirahari abana bavuga ikinyarwanda ni bacye cyane harimo bakivuga ariko usanga indimi z'amahanga ziganze mu miryango yabifite byo byongeraho yabakire kuko bajyana abana babo aho biga indimi z'amahanga ariko bakibagirwa kuri ururimi rwa mbere bagomba kumenya ikinyarwanda kujyana n'umwana mu ishuri biga indimi z'amahanga ni byiza rwose kubera ko navuze ko ururimi ni vehicle y'ubumenyi kubera ko urwo rurimi ni rwo najya kwiga shimi ntabwo turagira ubushobozi bw'uko umuntu asoma igitabo tubona ibitabo bya biyoloji ibya shimi ntitubifite tunabikoze twakora ibya primaire ariko najya muri universite muri Amerika ntabwo azaza azi ikinyarwanda cyonyine kumenya izo ndimi ni byiza kugira ngo bashobore kuvoma ubumenyi bwanditse muri izo ndimi ariko intango igomba kuba ururimi rw'iwabo w'umuntu kubera ko urwo rurimi nyine ni nabwo bugena n'imitekerereze ye uwo muco n'ugena n'imitekerereze ye wa muco yakuriyemo ndabona urugero rworoshye rw'icyo umuco ari cyo ni n'akamaro kawo mu buzima bw'umuntu na hano hantu tuba nugera muri community ugasanga hari abakongomani hari abasomali hari aba South Sudani ugasangamo n'abanyarwanda uzabona batandukanye kandi abazungu babona hano batubona tugenda twese babona turabirabura ntibazi no kudutandukanya cyane ariko wusho uramubona umuntu ukabona imyitwarire ye ukamenya ko ukavuga uturiye umuntu n'umunyarwanda icyo rero icyo kintu umuntu agendana cyahari ahantu yabaye cy'ukuntu yarezwe cy'ibintu yigishijwe za ndangagaciro zose zikomoka ku muco nyarwanda nicyo umuntu agomba kugendana aho agiye hose nutagitoza umwana rero hakiri kare azasanga nuko umuntu yabatukanye azasanga ntacyo ari cyo none seje ngiye kubera ko yabuze fondasiyo reka nkubaze ikibazo kandi mugiye mpora ntekereza mu Bushinwa bigisha mu Gishinwa abanyamerika bigisha mu Cyongereza mu Faransa bigisha mu Faransa mu Kinyarwanda iwacu mu Rwanda bigisha mu zindi ndimi z'amahanga kubera iki badafata abana bari kwiga mu mashuri hehe hasi bakavuga ngo 50% y'amasomo ariga mu Kinyarwanda barayigisha mu Kinyarwanda 50% abindi z'amahanga kuko turazikeneye kuko yurebye marché cyangwa utuzi turi muri izo ndimi ntago byaba muri bimwe bituma ururimi rwacu rukomeza kugenda rudindira cyangwa rugira ibibazo mu Rwanda ibyo bintu bigeze no kubigerageza igihe cya reforme mu gihe cya Habyarimana hajya haba ama reforme mu mashuri
bashaka no kuzana kwigisha imyuga mu mashuri bazana ibyo bitaza sinzi bigisha umwaka wa 7 n'uwa 8 primaire b'imyaka 8 ariko muri iyo myaka bavuga ngo bashaka kwigisha imyuga ariko ugasanga ni ibintu bidateguye neza nkeka ko ubushobozi umunsi bwo kubikora ntago bwari bwaboneka nkeka ko ari process ndende kugeza igihe uzajye kwandika n'ibitabo mu kinyarwanda ubona abarimu babyandika ubone bandika igitabo cya geography guhera mu wa mbere kugera mu wa gatandatu bandike ibya ya masomo yose nibarangiza bakora ibya secondaire ya ma section za curriculum bakora za masomo bazikore mu kinyarwanda kugeza icyo giye bisaba ko bazaba bafite n'ubushobozi bwo kuzigisha muri university kubera ko ntazava hari mu budage bigisha abana mu kidage bafite university bafite ibitabo byanditse mu kidage bafite université zose zo kwise za université za faculté zose barazifite nawe nujya kwiga mu budage uzagenda ubanze wiga ikidage kugira ngo ushobore gukurikirana amasomo yabo urumva rero ibyo ni ibintu bijyanye n'iterambere nkumva ko aka kajya bitarashoboka kubera ko nko mu bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere nk'ibyacu inzira bikiri ndende ndumva bitapfa gukunda aka kajya ariko utekereza ko dufite ubushobozi ikintu cyakorwa nge nubwo byakorwa muri primaire na secondaire abana bakiga ikinyarwanda gihagije navuze 50-50 50% kuko mu bushinwa ugomba kwiga igishinwa kugira ngo umusomo yige mu gishinwa no sibuze ubushinwa gutera imbere no kuba mu bimwe bihugu biyoweshe ariko ikibazo cya biriya bihugu bo cyangwa ubuyapani cyangwa ubuhindi ubanza n'abakoloni babo batarigeze babahindura nabakoronijwe ubanza batarigeze baba babinjirira mu muco ngo babasenye nkuko twe badusenye twe baduhereye mu ntango baduhereye mu ntango dusubira mu mateka kandi kumbaraga bakoresheje imbaraga tufashe nk'urugero rworoshye tugiye no mu mateka y'u Rwanda umwami Musinga bajya kumuca bakamuhereza imuba nuko yareranze kubatizwa none wubonye ikintu gitumye umwami bamuca bakamwirukana wo uri rubanda rusazwe babigeza gute nari ngiye kuvugira cyakintu ndacecetse nari ngiye kuba ya message ariko reka nyihorere batugiriye nabi rwose ndaje nukuri reka ngushimire turi kujya ku musozo ariko ndagira ngo aka kanya abantu bakurikiye Connection TV iki iri ni part 1 ni itangiriro tuzakomeza muze Eugene tuzakomeza tuganire ku muco n'iterambere ko twinjiye mu muco turi kubanza kumenya byarangaga umuco nyarwanda bimwe bimwe by'ingenzi uko umuco ni ikintu kinini kigizwe n'ibintu byinshi nizera ko tuzongera tukagaruka noneho tukagenda dukora ibindi biganiro aka kanya ndagira ngo wisanzure ubwiye abantu bakurikiye Connection TV ubaho ubutumwa bwawe cyane cyane ababyeyi bafite abana bari mu mahanga batekereza ko ururimi rw'ikinyarwanda rudakenewe ubutumwa naha abankurikiye bose ari abari mu mahanga atandukanye ari abari mu Rwanda nuko twagerageza kugaruka ku kubera ko dufite umuco mwiza dufite umuco mwiza na gakeya twagerageje kugumana gafite icyo katugira iyo tugeze mu mahanga urumva rero dufite umuco mwiza nkeka ko harimo indagaciro kwiyubaha yo kubaha abandi ibyo bintu byose iyo ubibona iyo ubona umunyarwanda ukuntu atandukanye n'abandi banyamahanga cyane cyane abanyafurika baba muri iki gihugu nkaba numva rero twagerageza ari mu Rwanda kongera kugaruka ku muco wacu abana umwana iyo azaba ibindi akazaza byiyongereraho ariko afite ibyibanze bya bindi by'umuco wa kinyarwanda ubwo ni ubutumwa nari mbahaye ubundi kubijyanye n'ikiganiro n'abadukurikirana n'abazadukurikirana turabasabye bazashyireho comments batwungura inama icya gatatu twavuze inyito nagira ngo noneho mbibisabire mwebwe muyoboye Connection TV twaze tuvuga izina ry'ikinyarwanda ubundi umuntu agira amazina atatu first name middle name na last name Connect TV mwazayishakiye n'akazina k'ikinyarwanda kandi ikabatizwa. Kabatize. Ibatize. Oya turabisaba
abadukurikirana bazadushakira amazina nange nzashyiraho izina umuntu ashyireho izina avuge n'impamvu ari ryo yahisemo hanyuma igihe nikizagera hazabe mu gutoranya iri zatsinda muzamushakira igihembo je ako nakantu keza cyane ahubwo tugiye gushiraho guhera abantu badukurikiye tugiye kubyigaho tuzahemba abantu bazaduhitiramo izina ryanjye nako uzahita izina ikaba Connection TV nakandi kazina k'ikinyarwanda kugira ngo nuzayibona nyine izabifite wa mwimerere tugaruke kuri wa muco wacu hanyuma ariko ubwo nasaba ko yavuga izina akavuga n'icyo risobanura akatubwira n'impamvu yahisemo ko ari ryo twabatiza ubwo tuzaba tugiye kubatiza mu kinyarwanda tugiye kubatiza Connection TV mu kinyarwanda umubatizo cyera wabagaho nawe uzanye ukuye mu bakoroshe ariko umwana yaravukaga akitwa amazina kandi ntabwo mu kinyarwanda umwana yitwaga izina rimwe ariko ntibabatizaga oya ntabwo babatizaga nta kibazo reka tubyakire ko tugiye kubatiza Eugene ndagushimiye muvandimwe ko wajana kuri Connection TV nuko ni byagaciro kuba waje kandi nuko turashaka ko uzagikomeza ukazi kutuganiriza ukadubwenge bwawe buriye numugisha kubona umuntu nka Eugene ushaka kutuganiriza ku mateka akatwigisha byinshi tutazi byerekeranye n'umuco wacu biterekeranye n'igihugu cyacu Rwanda ndagira ngo nshimire abadukurikiye bose bakomeje kurikira ibiganiro bya Connection TV nukuri n'iby'agaciro ko mukomeza kudushigikira abatarakora subscribe please mubikore turabinginze kandi mukomeze muduhe comment ibyo tugomba guhindura n'ibyo tugomba gukora kurushaho nta kindi nabifuriza ni amahoro y'Imana nawe ubutaha.